twongeye kubasuhuza inshuti za Sano TV. Iki ni ikiganiro isomo ryubaka ubuzima. Munsi turashaka kubabwira ku ngingo igira iti ibyishimo ni amahitamo yawe. Twese tubaho duharanira kugira ngo duhore dufite ibyishimo, duhore twishimye, duhore tunezerewe kugira ngo umutima wacu ubashe gutuza. Ariko bitavuze ko duhora duhura n'ibishaka kudukuraho ibyo byishimo. Kuba rero warwana n'ibyo ngibyo ni ikigaragaza ko urimo kumenya inshingano zawe zo guharanira ko uhora wishimye. Ibigoye, ibikomeye bizahoraho, nta nubwo bizigera birangira. Rimwe na rimwe hari abajya biheba bakavuga ngo kubera iki ari jye waremewe ibi? Oya, ntabwo ari we wenyine biriho. Buri wese afite ibyo agenda ahura na byo bibabaza umutima we, bikomeretsa umutima we. Ariko aho dutandukaniye ni ukurwana intambara no kugira inshingano no guharanira kugira ngo wongere ugarure ibyishimo mu mutima wawe. Aho niho abantu bagomba gutandukanira, niho dutandukaniye. Rero ibyo uzajya uhura na byo byose ujye uharanira no kurwana na byo kugira ngo wongere ugarure ibyishimo mutima wawe. Nibitaba ibyo, uzafata imyanzuro mibi, uzafata ingamba mbi, rimwe na rimwe wumve ko n'ubuzima bwanze, usange imbere yawe urimo urahafunga. Ariko igihe cyose uzarwana kugira ngo ubone bya byishimo, igihe uzabigeraho bizagutera imbaraga n'ikindi kibazo cyose kizaza kugira ngo ubashe kugitsinda. Turabakunda cyane rero, mwese muharanire kugira inshingano nk'uko ugira inshingano zo kumenya ubuzima bwawe, ukarya, ukaryama, ugire n'inshingano zo guharanira kugira ibyishimo byawe, umutima wawe. Turabakunda cyane.